twe nka Rayon Sport ni izo mbaraga zose turi gukoresha ibyo dukora byose ibyo tuvuga byose byo tugendamo no gutwara igikombe cy'amahoro tukanahatana muri shampiyona kugeza ku munota wa nyuma tukabona umwanya mwiza ibyo nibyo nifuza ko kuba Rayon twifuza ko ari byo ari yo ntero ari cyo twaririmba intego rero nizazindi ubu gahunda ya AS Kigali yavuyeho igikurikiye ni gahunda ya Bugesera Bugesera rero tuyiteguye neza ntabwo tuyiteguye nk'ikipe dufata nkaho ari ntoya Ni twebwe twasabye ko twakina saa 12 n'igice. Murwego rwo korohereza abakunzi b'umupira w'amaguru ari ku isaha ari no mu mibyizi ku umupira w'amasaha yigiyeho abantu bakikutse imirimo ni byiza urabizi ko hari match ebyiri kandi nta match ya saa 12 hari ubwo imwe kina saa 6 nibwira ko kuri spectacle na ambiance y'umupira ntabwo biba bimeze neza niyo mpamvu twagendeyeho ariko Rayon Sport murabizi ko ari n'ikipe ibikeneye Rosette tuba twifuza ko abakunzi bacu batagira imbogamizi n'imwe baza kugira mu rwego rwo kugira ngo baze gukurikirana umupira rero ni nayo mpamvu twifuje ko twakina ayo masaha Bugesera ni hafi nta kibazo na kimwe gihari kandi natwe nta kibazo dufite nibwira ko na federasiyo nayo ntabwo yari kubyanga kuko nta mbogamizi n'imwe zari zihari zo kuba yatanga match ikaba saa 12 hanyuma reka ibyo Axel yibazaga tubibaze banyira ubwite turi kumwe ku murongo wa telefone na president Gahigi Jean Claude ni presidentship ya Bugesera FC president mwaramutse neza mwaramutse ndakwitura n'amahoro tubaye ikaze kuri Radio Rwanda murakoze cyane abakinnyi ba Bugesera ngo nta telefone bafite mu rwego rwo kwitegura umukino ayo ni amakuru Axel azanye tukagira ngo tugomba kuri kwari ayo ndiza yo nayo mu ndayisi nta yandi njya numva ariko n'umuyobozi wa ekipe tuzi neza ko abakinnyi bacu ni abakinnyi bari professional ntabwo kubakuraho telefone hari icyo byabahindura ahubwo bishobora rimwe na rimwe kubica mu mutwe ntabwo rero ibyo kubaka telefone rwose twigeze tubijyamo gukina na Rayon Sport twabaganirije tubasobanurira ko ari ibisanzwe ni ikipe nk'izindi bagomba rero kubyakira ndetse bahamana na telefone kandi bibayingoyinga mu buryo bwose ikipe ya Bugesera navuga ko iri mu mavuta meza reka nkoreshe iyo terme kuko ejo bundi mwerutse kujya gukura intsinzi kwa Etoile na ni ibintu bitari byoroshye kubera ko Etoile yakomeje kugaragaza ko muri iyi shampiyona match bakiriye akenshi baba bari agresifu ndetse bakanazibona muri resulta itari mbi mwe mwabashe kuhakura amanota atatu uwo mwuka yumut izo forme zavuye abakunzi ba Bugesera bakomeze kwizera ko ariko bigiye gukomeza bwana president rwose niko biri bukomeze ngira ngo mbere yuko dukina na Itwari twari twabanje gukina na Gicumbi nayo turayitsinda ikipe ikina neza cyane ku buryo bugaragarira ijisho ndetse ibasha no kuyikuramo mu gikombe cy'amahoro ari naho twahuriye mu rindi tsinda n'ikipe ya Rayon Sport uyu munsi ngira ngo hari match Rayon Sport ngira ngo nk'uko babivugaga abayobozi bayo basabye ko yajya saa 12 akenshi nari mindi game sindi ariko kuri twebwe niyo bayishyira saa 3 nijoro nta kibazo na kimwe dufite turaza gukina neza cyane kandi natekereza ko rwose twiteguye kuba intsinzi twazibona kugeza no kuri finali y'igikombe ya ikipe ya Bugesera nk'uko Jean Paul yabivugaga ni mu mujyi ntabwo batinya amatara reka tubaze Jean Paul ejo bundi uheruka hano kuwa gatandatu mugiye gukina n'ikipe ya AS Kigali uvuga ati turayitsinda biduhe mudu yo kuba twakwitwara neza mu gikombe cy'amahoro ndetse izo ntego ziracyahari muracyafite intego zo kwegukana igikombe cya shampiyona nako cy'amahoro murakoze twebwe na Rayon Sport burya umukino dutsinze dutera imbaraga zo gutsinda ukurikiye gahunda dufite rero ni nabyo nanasaba n'abareyo yaba ubuyobozi niyo gahunda bufite abareyo n'abafana nimwe iyo gahunda mwakagize
n'abakinyi niyo gahunda bakagize no kutekereza igikombe cy'amahoro ko tugomba kugitwara twe nka Rayon Sport ni izo mbaraga zose turi gukoresha ibyo dukora byose ibyo tuvuga byose byo tugendamo no gutwara igikombe cy'amahoro tukanahatana muri shampiyona kugeza ku munota wa nyuma tukabona umwanya mwiza ibyo nibyo nifuza ko kuba Rayon twifuza ko ari byo ari yo ntero ari cyo twaririmba intego yo nizazindi ubu gahunda ya AS Kigali yavuyeho igikurikiye ni gahunda ya Bugesera Bugesera rero tuyiteguye neza ntabwo tuyiteguye nk'ikipe dufata nkaho ari ntoya tuyifata nk'ikipe ikomeye dukina muri ligi imwe ikipe natugora ntabwo igikunda kudutsinda ariko iratugora iba yakaniye igabo turebera statistique za Bugesera reka ifite abakinnyi beza zirahari wenda Jean Paul akomeza Bugesera ko statistique rero gutsinda Rayon Sport muri 2017 igitego kimwe ku buso 2017 hashize imyaka 5 hafi imyaka 5 ubwo rero hafi mu mikino 9 ubwo abatsinzemo iyo match imwe kuva icyo gihe nyine kindi wende batsinzwe 8 wende kindi cyangwa abagenda babanganya urabyibuka kwa mukirondo ku matara wa kimwe kimwe ntuwibuka se nanone cyaje gitego cyanze gamasabo kimwe kimwe nanone ku matara cyaje bavugaga yuko ngo ari umwe mu mikino yari henze kwinjiraho icyo gihe kuri stade ariko mu mibare ntago Bugesera gipfa gushobora ekipe ya Rayon Sport. Wavuga ati dukina muri ligi imwe twabiteguye nk'andi ma ekipe yose. Twayiteguye nk'ikipe ikomeye cyane ko Bugesera mu mateka y'igikombe cy'amahoro yigeze kudusezerera muri quart de finale. Icyo gihe twari dufite n'ikipe nziza twatwaye championnat niba mubyibuka 2012 turi kumwe na Didier Gomez da Rosa kuri Stade Amahoro Bugesera ari kino mu kicuro cya kabiri idusezerera rero kugitego biri kuri kimwe niba nibuka neza ntabwo byigeze bituva mu mutwe uyu munsi navuga ko ari revenge turashaka kwihore hari muri kimwe cya kane nabwo hari muri quart de finale ariko twari twaramaze gutwara igikombe cya shampiyona nibwira ko habayemo kwirara ku bakinnyi bacu bakomeye icyo gihe bitwa ba Cedric n'abandi harimo ba Sina ba Cedric na ba Kambare Saritaje ari bakiri muri hango fa gutwara igikombe Ford Ndayisenga ariko ntabwo twabyibagiwe twatwaye igikombe tutishimye cya shampiyona kubera icyo gihe twahise ngo ni ikipe ya Masaki icyo gihe hari inkoko muri stade y'abamubyibuka ariko uyu munsi ubutumwa naha Perezida Gahigi ndetse n'abakunzi ba Bugesera nuko ari revenge kuri tapi vert uyu munsi bifuza kwishyura ikipe ya Bugesera ibyo dukoreye icyo gihe tukayitsinda ibitego byinshi bitubera impamba yo kuzajyana Bugesera kugira ngo tuzakina umukino wo kwishyura byibura dufite icyizere ko duprogressa muri kimwe cya kabiri kirangiza nicyo wenda umuntu yavugaho hanyuma ariko nyira aho ngaho kuri uyu mukino nubwo dufite umukino na Bugesera ariko na match ya AS Kigali na Gasogi nayo ni yacu kugira ngo mubyumve neza ako kantu match ya AS Kigali na Bugesera kwinjira nayo ni yacu match ya Gasogi na Gasogi twe dufite match ya Bugesera na Rayon Sport Bugesera niyo muri bukine ariko protocol ya Rayon Sport iratangira saa 9 irahera kuri iyo match irahera kuri iyo match ni ukuvuga ushaka kureba match ya AS Kigali na Gasogi icyambere ukora uragura itike ya Rayon Sport na Bugesera iyo tike niyo uri bwinjiriro niba urishyura ibihumbi 200 urebe match ebyiri ya match ya Rayon Sport na Bugesera urebe match ya AS kuva saa 9 kugera saa 2 uramuze ikiri hasi cyane kuko match zirakomeye kandi ziryoshye reka tubaze Perezida Gahigi amanota 23 umwanya wa 12 amanota mu mikino 23 murebye umusaruro wa Bugesera impuzanengo ni inota rimwe ku mukino Perezida ni umusaruro udashimishije ikipe byayigendekeye gute mu ntangiriro yari ihagaze neza ariko bigenda byanga uyu munsi ibyo bihe bibi mwabivuyemo cyangwa murabona bikibakurikirana
ya murakoze ngira ngo icyo nakosoraho amanota ubu ni 26 na amanota 26 mu byukuri ngira ngo muri uyu mwaka wa shampiyona ni umwaka wakomeye uretse na Bugesera iyo mugiye kureba amakipe yose ni umwaka wakomereye amakipe menshi ariko ugiye kureba usanga ariko shampiyona hari cyahindutse yagiye ihindura imikinire ariko hagenda hazamo no kuba harahindutse ibintu byinshi muri Bugesera ntekereza ko hari aho byagiye bikoma ikipe mu nkokora ariko tukaba uyu munsi twabivuyemo ngira ngo muraza kubibona tugeze ku manota 26 ejo bundi tuzakira Espoir ku manota kuri 29 itariki ntekereza yuko abafana bakomeze bashyigikira ikipe icyo gihe nabwo ndatekereza ko intsinzi rwose tuyireba hafi tukava muri muri izo kipe zirwanira kutamanuka Bugesera ni ikipe igomba kwiha agaciro igomba kutajya muri ibyo hanyuma ngarutse ku mwaribu buriya Deni hepfo hariya we arabatwumva kuko buriya ibintu by'amajwi arabyumva cyane no kuvuga ngo no buryo nyine aya majwi ava hano twakwicaye akajya ku minara iyo minara akagaruka akajya kuri izo nyakiramajwi zanjye abantu bumve niba ari telefone uri gukoresha niba ari mashini niba ari radio ruvuga ngo iyo mirongo yose nyine iryo jwi ryacu nyuma kugira ngo rubagireho ibyo nibyo byizitwa waves nuba wo rero amashanyarazi ntabwo ashobora gufata waves iryo jwi jaze bakoresha no gufata mirongo oragenekereje mirongo mu kinyarwanda no kugenda nagenekereje kugira ngo abantu bajyume niba rero tuba ko ku isaha 9 numunsi wa gatatu wa championnat match ikomeye y'imikino y'abakozi aho rero ikipe ya RBFC za kubikirana n'ikipe ya Rege zombi zifite abantu 6 mukinyi urimo hano witwa Mugaragu n'uyu nguyu nyine araba 6 tuzigamye ibitego 7 nuba ngo macero ka clean sheet nta muntu urareba mwiza rya RBFC umukino heruka wo Rege ikamata abimisoro bo twabakubise 6 twabatamese 6 ubwo Rege ubutumwa barabwumva rero oya Rege aye nabonye biyirukankisha hariya kuri taxi musi bayiruka bikwiri amashanyarazi arameneka amazi arabaza kurusiripi no musi musi harashya reka rero tujye muri sport update ubwo mwabyumvise ko arabi ikina na Rege 9 hariya kuri taxi rwa hano mu Rwanda rero tunyure mu Magaju bafite inama y'inteko rusange ku cyumweru izateranira hariya muri Golden Mark Hotel ni inama bafite ibyo bazigaho no kureba uburyo umwaka wagenze ndetse n'uburyo umwaka wa 2019-2020 harimo gutora komite nshya n'uburyo umutungo wagiye ukoreshwa ibyo byose rero ni ku cyumweru hariya Inyamagabe tukagutse hano mu Rwanda ni muri handball shampiyona yabo iratangira muri ino weekend ariko ni nyuma yaho ubusabe n'ibitekerezo byatanzwe n'abanyamuryango mu migendekere myiza ya shampiyona ya handball 2022 gahunda rero uko iteye nuko shampiyona y'icyiciro cya mbere mu bagabo izatangira ku munsi w'ejo tariki 26/2022 naho shampiyona y'icyiciro cya mbere mu bagore yo itangira tariki ya 30/2022 shampiyona y'icyiciro cya kabiri mu ubagabo yo izatangira kuwa 30 z'ukwa kane 2022 no tunyarutse kandi muri Afrika ikigenda kiyavugwa naho ni imikino ya CAF Champions League iza kuba ikomeza aho muri satatu ikipe ya Esperance de Tunis iza gukina na Esperance Sportif Esperance de Tunis iza gukina n'ikipe ya Tansetif sini 3 umukino ubanza aya makipe yari yanganyije ubusa ku busa mu gihe Saine Raja Casablanca iza kwakira ikipe ya Ahly umukino ubanza ikipe ya Ahly yari yatsinze ikipe ya Raja Casablanca ibitego 2-1 nuko imikino imeze tukiri kandi hano ku muri Afrika ku munsi w'ejo muri Cote d'Ivoire hazaba amatora yuzayobora Federation y'umupira w'amaguru hariya muri Cote d'Ivoire Didier Drogba arahabwa amahirwe cyane ariko hari abagabo bandi babiri barimo guhatanira kuyobora ino Federation y'umupira w'amaguru hariya muri Cote d'Ivoire harimo Idriss Diarra ndetse na Sori Diabaté ubwo rero Drogba akaba yasabye abanya Cote d'Ivoire ari kumushyigikira nubwo nawe aziko bikaze ko n'aba bagabo bahanganye nabo bafite byinshi cyane mu mupira w'amaguru bazi wa Cote d'Ivoire akaba yatera ikirenge mu cya Samuel Eto'o fisi nawe wabiciye bigacika hariya ku mugabane w'i Burayi akaba nawe yayobora federation ya hariya iwabo muri Cote d'Ivoire
Iburayi ikindi kintu umwamenya nuko mama wa Kylian Mbappe Rote ubu ngubu ari Doharia muri Qatar. Ikimujyanyeyo nta kindi ni ukuganira n'abayobozi b'ikipe abaherwe ba Paris Saint-Germain kuri uyu muhungu we. Ese arumviranye na kuguma hari ya Parc des Princes cyangwa se araba yumvira umu agent wiwe kugira ngo be abe yakwerekeza muri Real Madrid. Antonio Rudiger uyu nguyu akaba nawe akazoza kiwe cyangwa se ahazaza hiwe mu ikipe ya Chelsea ntabwo hari hamenyekana. Amakipe arimo nka Real Madrid, amakipe nka za Juventus yewe na Manchester United, dore ko n'umutoza Ten Hag nawe ashobora kuba yamuzamu ikipe ya Manchester United bitewe nuko hariya muri bamyugariro ba Manchester ibintu bitameze neza, nawe akaba rero yaza. Akaba rero bavuze yuko Rudiger muri ibi byumweru bitatu biri imbere dushobora kumenya aho agomba kwerekeza. Tukiri muri ikipe ya Manchester United yabonye umutoza Ten Hag imyaka ya itatu yamaze kuyishyiraho rwose umukono ishobora kongerwa kugeza mu mpeshyi ya 2025 ariko hakaba ari mu busi yuko ashobora kuba yazongerwa umwaka. Uyu mpapa rero abantu baravuga ati nuje kuba yazahura Manchester United dore ko yageze muri Ajax 2017 mu myaka itanu yarahamaze harimo kuba yaratwaye ibikombe bya shampiyona y'Abaholandi harimo no kugera muri kimwe cya kabiri cya Champions League abantu barabyibuka mugaragu asezerera Juventus na Real Madrid agasezerwa Tottenham mu mikino 2010 rero yatoje yatsinze imikino 155 anganya 26 atsindwa 29 urumva yuko n'umugabo ushobora kuza kuba yatanga umutahe we mu ikipe ya Manchester United. Muyandi makuru kandi nuko mu bakinyi bagiye batandukanye bagiye bagaruka kuri uyu Erik ten Hag bavuga yuko ashobora kuba yazazahura Manchester United harimo Rio Ferdinand harimo Ruben van Persie bagarutse cyane ku buhanga bw'uyu umugabo na filozofi yo kubakira ku bana bato aho yarabaze kuvuga yuko ashobora kuzana umukinyi Anthony umusore nubundi yasanzwe akinisha mu ikipe ya Brazil muhingo ukomeye cyane ashobora kuza muri ikipe ya Manchester United tedi byose twageza kugenda tubirebaho. Ikindi mwamenya nuko Paris Saint-Germain muri ino weekend ku munsi wejo ubwo izaba ikina n'ikipe ya Lens ishobora kurara yibitseho igikombe cyayo cya 10 muri Ligue 1 kuko Paris Saint-Germain nitsinda umukino wejo harabasigaye imikino ine muri shampiyona y'Abafaransa Ligue 1 mu gihe irusha Marseille amanota agera kuri 15 ubwo Paris Saint-Germain izaba yegukanye igikombe. Undi mukino wavugishije benshi ni Dortmund na Bayern bafitanye match ukomeye nabo Dortmund niramuka itsinzwe na Bayern n'ubundi nayo izaba yegukanye igikombe bisa nkaho yamaze kugitwara kwizigira. Amashampiyona akomeye cyane arasa nkagera ku musozo muri rusange. Hanyuma mugaragu duhe kuri NBA bari mu mikino ya playoffs igeze he? Bari mu mikino ya playoffs cyangwa se mikino ya kamarampaka ni mikino yatangiye tariki ya 16 igomba kuzasozwa tariki ya 19 haribwo finals cyangwa se mikino ya nyuma mu makipe azabaturutse mu cyo byombi azakina mu kwezi kwa gatandatu. Ni NBA rero iri gukinwa ku nshuro ya 76 ndetse barimo baranizi sezo gera ku 75 none ya cyabo cya Sportmax kiya nitera ubundi kiya utagiye kuri tere wabuye gupfunyikira abanyarwanda ntabwo nawe nta nubwo byakunderege nubwo forma yacyo utegereje kujya kuri tere ni field tutagiyeho usanga mu rero sometime numva abantu batakumva cyane ariko mikoro zo manzi kumbe za you are one of us oye none se si team kandi izi ngizi ni zimwe muri mikoro za zandeze zandeze kugeza n'ubu ngubu aho nageze igihe sunavuga ko gucuruka ntibyageze ntabwo ahubwo ubutumwa burimo ni uko umuntu agomba kugerageza kuba polyvalent buriya iyi si ahantu igeze abantu bakora ibintu birenze kimwe niwe azabasha gusurvive. Kuvuga ngo umuntu ushobora gukora ikintu kirenze kimwe akacyitangira kandi akagikora neza. Hari abantu nyine usanga bakora ibintu nka bitatu ariko bakanabikora neza bakanabinoza. Abo bantu rero usanga mu buzima aribo bana aba successful cyangwa bagera kuho bifuza kurenza kuri wa muntu ugenda akaryama ku kintu kimwe. Ubwo rero polyvalence bari ngombwa abantu bajya bagerageza kureba ibyo bashoboye byinshi cyane bitandukanye babikore kandi babinoze. Ikituzinduye ni urubuga rw'imikino ku munsi
ejo hakinwaga umukino wa nyuma w'igikombe cy'amahoro kugira ngo hamenyekane amakipe umunani azagira yageze muri kimwe cy'akane kirangiza yamaze kumenyekana birumvikana n'undi APR inga ikipe ingabo z'igihugu ya kandagiye ikipe y'amagaju ihagamo bitatu byo kubusa abiza kuranya rero urumundi amagaju asezerewe APRFC iraza itayuzura urutonde rw'amakipe umunani yageze muri kimwe cy'akane kirangiza mu gikombe cy'amahoro ntago turi watinde cyane urutse kongera kwibutsa abantu uko muri rusange gahunda zimeze za fixtures uko amakipe azahura muri kimwe cy'akane kirangiza ariko kandi icyo tugarukaho cyane ahubwo ni shampiyona y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda irakomeza ku munsi wayo wa 24 umwe mu mikino wimuwe umukino wa maguru z'ikipe Etoile de l'Est na Bugesera wimuriwe ku munsi w'ejo waguma kuba uyu munsi wa gatanu ariko Gorilla Football Club na Gasogi United baraza kwikirana kuri stade ya Kigali i Nyamirambo ku isaha saa 9 ni nako Rutsiro ijya gushakira amanota kuri Espoir hari ya Irusizi turaza kuganira kuri iyi Battle of Relegation cyangwa njyana aba amakipe buryo arimo ararwana ahatana no kutamaruka mu cyiciro cya kabiri niho ubuharakazi gakomeye cyane muri shampiyona y'umupira mu Rwanda nubwo n'igikombe cya shampiyona nacyo kitaramara kubona nyiracyo ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yamaze gushyiraho umutoza mukuru Carlos Salas ariko gahunda zayo ziteye gute Amavubi yamaze gutombora azakinirahe cyo ni ikibazo abantu bibaza kubera ko CAF yasabye Ferwafa yasabye Ferwafa yuko itarenze kuwa mbere igomba kuba yatangaje aho izajya yakira imikino yayo kubera ko amastade yo mu Rwanda atujuje ibisabwa ubwo rero birumvikana turaza kwikoza muri federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda tubabaze Amavubi yacu azakinira he ese ubundi hashize n'iminsi wabita Muhire Henry SD wa federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda ari ku mugabane w'Uburayi bakora tuba ku mugabane w'Uburayi iyo tuwayo yabyaye uwe musaruro